baby, one time. Bouncy baby, give me two time. Please baby, give me one time, yeah. Give me one more time. Tundula sinda no kapita faras. Ndogo pango amelo wa bahari. Tundula sinda no kapita faras. Ndogo pango amelo wa bahari. Mtoto fundi flani toka Tanga. Mauno flani ya kimanga manga. Anajiwa yani moto fire. Fire, oh, oh. Mashabi na mabudu kanchanganya. Anajua kama danga yani moto fire. Mama fire, oh. Can't get enough. Baby, you know that I can't get off of your love, oh. The way you whine, you blow my mind. Tata nyazanga hadi yokuwa tika chulo gitara. Aratumi
mizo. Yagaza ni wewe mrefu ndio bosi. Tumetumia kwa mwenye bosi. Muzuki ya uzo hati kecho na kita yako. Masa ya gini wikante, mkia naza kutakarewa kwa kamara, amarisa ni inge, imi mkia ya mwesina kutu mwesu. Amen! Mwesina kima na data. Kwa ubukwe ibyo bari bari Thank you.
Beats. I don't wanna be alone. Nisi yanjye nyine. Wino mukobwa mwiza. Nyegera mwipfumbatire. I love you. Turn around, nyereka uko uteye. Sange murebe mu maso. I love you. We know mo. I love you. Ungwe mo buhoro buhoro. Hiyo kugutekereza viva bimanuri nyenyeri. Nasose sari kuba mora mu bitekerezo. Oh baby baby, oh baby. Beshe ijweho no kugukunda sibanga. Aho ngiye nibyo ndimo mbwira kutazandeka. Squeeze me, squeeze me. Buhoro buhoro buhoro. Kukuteye. I love you. Kwinu sange murebe mu maso. I love you. Wino ongwe mo. I love you. Ongwe mo buhoro buhoro. Hiyo kukutekereza viva bimanuri nyenyeri. Nasose sari kuba situri. Mu bitekerezo. Oh baby baby, oh baby. Bimanuri nyenyeri zose zari kuba zituri iwawe. I love you. Oh baby baby, oh baby. Umora mu bitekerezo. Oh baby baby, oh baby. I love you. Oh baby baby, oh baby. Umora mu bitekerezo. Oh baby baby, oh baby. Thank you.
Laurent yawe yose nabafotora yira abafotora mu kamera yawe kubera n'ibindi abanye ndiye twasa ndu izimye byo duteke hari ino yabaye n'amafoto izimye urayifunga n'umuntu naje kufeta mu mungu rero awe umuntu banganye jantiye ndamukunda naba bose ubona hano nababonye umugisha igitifu narabyara narabaye ndirigara ndashakira ndabyara ku buryo bw'umubiri ariko ni uburyo bw'umwuka imana yampaye abana muri uyu murenge ndetse narakomeje ndabyara mu bana banjye cyane urabona ko ari nabo ntakeka kiriko nyine gufotora ugerageze nyine papa Yazamu kwenye kwenye kwa sababu tumishini ya Burunda asamu kwenye
akazi yakinguriye urubuga umugisha twagezeyo gutanga umugeni ugeni w'umunyeri rero twari duhagarariye itsinda rya bagenzi bacu twategura impano ariko hari byinshi tuzigamiye mu mutima kuko bamutwaye bitunguranye urumva ko ntabwo byoroshye ariko imana izababakire imana y'umugisha amen barushimakuru rero ntibanganeyeko kutugane n'abanyamuzi umuvandimwe rero umushingwaniye mugenzi wacu urugerero turiho turacyafatanyije uhesheje umuhigo abarushingwaniye noneho bagize umuryango ukwiriye kandi uboneye turagerero ukwakire uri barushimagerero bafite imiryango karibu ikaze uzagira urugo ruhire ubundi tuboneze urugerero neza akoze ati nanjye najya mpagarariye mu muryango mugari tubayemo na Henriette mu muryango twazanye isuka twazanye umuhoro
usumbuye bihanze agenda ye muhinga azasura abavandimwe mugabo agenda afata umugoro ateme umugore atumbe mbese muri make twaje kutwikurura utwikurura rwose byakiriwe ubundi murakoze gukomeza kukubwiriza